ndetse n'isanzure ryiza duhaye no kugira ngo ibirori byacu bize kurangwa n'akanyamuneza k'uyu munsi. Acha tupokee basi twende mbele kwa maombi. Wino ujye mbere mu masengesho ushimire kandi urarike yaduhanze tubere mu birori. Data tunge gushimira kugira neza kwa imbabazi zawe, dushimye kwa bane natwe kuva mu gatondo tukagize n'umunsi wa none turi mu birori by'abana bacu, dushimye ko byose bigasha ari wowe uzubitanga mu bwoko bwawe. None dukomeye kwiragiza amaboko yawe Mwami Imana, ibikorwa byose bikoreka mu cyubahiro cyawe, twebwe dushishwe bugufi dushishwe hejuru mu buzima bwawe buri muntu wese ukweze hano, uduheza kugira neza kwa imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo tukwizeye. Amen. Nakoze cyane. Acha tuketi sasa, tuendelee kwa kufuatilia sisi wote tukiketi. Mwabache mkachika kwa nje kusana kile kidogo. Ukao kama ndio kidogo. Tugiye kujamaneza leo. Aha tunagira ngo twakire abageni bacu. Nongere mbabwire ko ari kaze mu birori. Tunapatia karibu tena kwa sherehe hii. Naona mko vizuri, smart. Watoto wenu wameongelesha wapanga. Naona kila kitu iko tayari. Sasa tunaingia kwa harusi yenyewe tukitengeneza kila kitu jinsi inavyopangiwa. Focus, yeah. Sound clear. Okay. Sound. Nakoze cyane. Reka rero Patrick atwereke uburyo uburyo ki ibizajya bica mu biganza bye bizajya bisagurira mu biganza bya Emerance, ibigega bigahunika uruhongore rwacutse ubuhiri, amata yavunaga amavuta yavunaga imitozo, umwiza wahatashe Emerance. Twese miryango niba turi kumwe amashyi yacu n'iyumvikane dushimire gufatanya n'umwe
bwa Patrick na mugenzi we. Ndagira ngo rero duhurize hagati tukomeje katikati. Yego mwangalie kwa picha na mfurahie harusi, mcheki muoneshe kama mnafurahi. Kila mtu basi atachangia peke yake ili zisisakize. Utashikilia kusudi picha ikoje mzuri. Amashacho yote rwose tubashimire. Reka batwakire. DJ indirimbo nziza iganisha abageni bacu kutwicara bamwe. Indirimbo z'ibirori zose zigenda tuzikunze tuzikura zikagaruka zikomeza kuba hafi y'ibitaramo kuko umwanya ku mwanya iyo tuzikeneye tuzibona hafi. Indirimbo rero z'ibirori zindi kubicaye n'akanyamuneza mugaragaza mu mashyi, mu mpundu, ibitwenge bisekeje ibirori, n'akanyamuneza wibitseho ugasangize mugenzi wawe kugira ngo ibirori byacu bise kubera. Niba turi kumwe reka impande zombi dushimire abageni bacu ndetse na panera marene tubaye n'ikaze bicane. Ukete usangira ako kayaga gasa nako mu kiyaga mutuze inyoni ishimye ikirere mutaramane na benshi babazirikanye mukizihirwa isanzwe yaduhanze duhaye ikomeze itubere umugisha mu gitaramo cyacu. Data rero rugorora ntore yazirikanye umuco tukizihirwa. Protokole mubera abasaza na mikrofone. Protokole mikrofone z'abasaza. Nagira ngo hano haruse gusa. Mwarakishe mikrofone. Nari mahikaze umuryango wa byinshi intore zavuye ibiza ibanza y'igitabo mugaragiye musaza muri benshi kandi neza cyane gusangiza muze kutugeza muri kaminuza n'ibitseho maze barabona muze gutaka gukurikirana usanga ari byiza by'ibyishimo mwitsinzwe muri iki gitaramo cyangwa se muri iki kirambi cy'ibirori. Mubyeyi umwanya ni wawe ijambo rirasanzwe maze utambe utareka ukurikiranira mugenzi wawe utugeza mu yaha bivuye bizere buzima. Urakoze bakumbera amashyi urakokanya neza n'injyana yawe. Umusaza ataratangira kwa rugorora iryo nishi ni nk'ishi kubisa umuntu ntabwo ari amashyi kubisa ibintu. Urakoze cyane akoze umusaza w'amagambo nanone mbonera akanya amashimwe inshuti zanje abavandimwe bana bacu baturanyi nongeye kubashimira kuba mwaje muri benshi kugira ngo tunezeranwe kuri birori n'umwana wacu. Umwanya wagiye ariko tuwukoreshe neza. Nabonye abavandimwe akanya bakoresheje kugira ngo bakore igikorwa nyirizina
iminota gitwaye mbasaba kugira ngo mwikomera amashyi kuba mwaje muri benshi. Nanone ndabasaba ikindi, ngiye kubasaba icya kabiri, mutuze ubwo twabatumiye mukaza tukabana, ntimusakuze kandi muri abashyitsi. Byinshi urakabyara agira ngo usabe unyemerere uze turamukanye mu izina ry'abene byinshi benshi bagendanye ndashoboye gukora amaboko. Amahoro amahoro amahoro, kaze ahandi kwa Kagorora kiri cya kirambi cyiza azategurira inshuti abakunzi be. Uyu munsi rero hatahiwe byinshi, ubwo neza wiriwe utekanye. Murakoze cyane. Kurinda nanone reka tuzimane ziko bwagenze babana twagendanye mpagurutse se ngombwa ngo muze murinda mu bahamagara yabo. Ziko bwagenze ku zuba ryinshi mwarushe ivumbi ni ryose, ariko mwagize neza. Iteka nziza y'umurere mugenzi ubwo mushyitsi aha ngaha turabishimiye, turabanezerewe cyane. Ni amahoro mu rugo. Ndiyo ndiyo. Reka badutunganyirize maze tuzirika akanyota. Baravuze ngo hambere twazaga tuvuga ngo ntibwice, ariko ubu baravuze ngo iyo bagishe wari bazo muteka y'umugoyi majana na nyirago. Reka tubazirike da maze rero umwana gutwaze turaza kuganira twashize hanyuma byinshi urakabyara ibyiza biba byiza bisubiwemo. uzi ko tuvukana tubindi imwe, dusangiye akabisi n'agahiye, dusangiye umwami n'igihugu, nubwo twagenze amahanga ariko nanone turacana kumwe. Inshuti yanjye ya mbere twarashoje turakurota, tubwira umugabo araza aza kugusaba, uratwemerera ugurura irembo. Iryo rembo twarikishijemo gaju urayicanira, nanone nyuma twarategukije, uratwemerera tuzana barumuna ba gaju, turakiranuka, uraturongoranya. Ntibyatinze inshuti yanjye turongera turagaruka, tuza gutegutsa. Tiwatugoye, uratwemerera uti umunsi uzoba mwiteguye muzamenyeshe. Umunsi uri wowe. Ibiganiro twabigezemo neza. Umunani wacu wawutwakiriye ukuri kandi waturongoranije neza. Maze rero umaze kumva isezerano kuzoza, natumiye izi mfura n'imiryango, ndababwira ngo nsanzwe ngenda kwa twinshi n'umwe, tukagenda turi babiri turi batatu, ariko ndabatumiye muzoze kureba ahazongabira. Yansezeranije kunkiza, ako gakiza azokazana ku manywa izuba ryaka. None nshuti yanjye tize ibyo magambo, aba bose ubona ni we baje kwakira ngo banezerwe, tunezeranwe nawe nanje, ariko kandi bumve icyo uvuga mu kurindira igisubizo cyiza. bayigushimiye gusamuza. Arakoze umusaza Mugorora. Reka munyemerera amashacu yumvikane tumushimire ku nteruro nziza. Interuro nziza igira ati kaze n'umugisha tugufiteho, nuko uhetse ibiganza bigaba kandi ukabona dusezeranije kuza kutugabira. Umubyeyi rero
abatambyi ba misa n'abatambyi bakurikirana umwanya wawe ijambo risabwa gusa ugorora urakagira Imana reka maze gushimire nagushimiye kuri kaze gushimiye kuri neza gushimiye ku rugwiro gushimiye no ku ntego nziza baguteze tugitunga amarembo badutegurira icyicaro cyiza nk'iki bongera ubwenge urakagira Imana bateruye tuba dusanzwe tuvukana duturana ariko bwe turagusozera umugeni ariwe gutumira umuriro waka igihe turaza turakugana usanga amarembo y'umugeni baba baruguruye ducishamo imyambo urayicanira tuguhereza ibyo urayitumira tukagusaba umugeni uramutwemerera turagaruka turagukorera uradukosha ndetse uradusezeranya kuzaduhekera none rero twageze aha abo ubona mu muryango n'inshuti n'abavandimwe baje gutegera ikivuga uravuga uramutse ubwo rero urakagira icyanzaniye ni icyo kandi naje kukugarura ugomba amashyi yawe urabazi natera intambwe wenda cyangwa bitamugoye ko niba ari ndende aragumaho niba mbona bimugoye kumanuka ariko ndabona agutegura inzira bakuzanira mugenzi wawe kuko umukiriya ugorora sindi bumubwire guhaguruke naza kunezerwa arahaguruka ntamenya ko ariwe tuvuga atera intambwe ariko abwira ngo urambwira wananiza amashuri tutarambwira kuza nabibonaga amahoro rero ndagira ngo ntabwo ndi buvuge byinshi ndavuga amagambo abiri akubiyemo impanuro zibiri gusa hanyuma nkore icyo mu muryango wawe naje guhekeye kandi naje kukugarira rero nyirabahizi reka mpande iwawe ari we mbwira ndasoreza kwa ruguru kuri ndi rugorora rero wamaze gusezerana bwa nyuma nakubwiye ko badusabye ndetse baragukora turagukosha turi biba ngombwa tuzaguheka tugushyikirize rugorora uyu munsi n'uyu ntabwo ndi gukwibutsa ibyo twaganiriye byose ariko reka kubwira amagambo abiri gusa niyo twaganiriye nakubwiye ko zagutoza iby'Imana buriya usoma igitabo cy'imigani ugasanga handitse neza ugasanze umubyeyi ntugire ubwenge uzabana nawe nakubwiyeho byinshi reka ndekera rugo sakabyara reka ngaruke iwawe zose buriya umwami wese aho akageragira ingabo kandi ingabo buriya ngabo zitinya inkuba inkuba nayo igatinya umuriro ugatinya amazi agatinya ifu agatinya inkoko agatinya umugore agatinya inkono icyo mvuze urakizi uyu rero umuje ko nabanjije Imana navuze verisi imwe uzakomereze ku zindi ahasigaye undi mubiri waje usaba namugushikiye nyakirire kweli mfite n'irya kabiri baje Suisse naryo n'igisozi ko murarebana natangajwe n'abantu bahaye bavuga byinshi iyo uvuga aya magambo waje uje mu bukwe ukavuga iki nushaka uvuge ko turumva byinshi ubanze mumukomera amashyi
nagize vuba ariko narigize ngo uyu mwana amaze mwerekeye kwa Rugorora Imana ndaza tuvugana muhindukire gumaho nyine ariko murebe hariya ntacyo mukora murasubira ko mugabanije amashyi mwana wacu wari usanzwe uri uwacu wongeye kuba uwacu Imana ishimwe kuba iwacu tuguhaye kazi hari abandi tuzatuzana tukanezerwa cyane ariko tutabazi we twari tukuzi kubuje tuguhaye kaze aha ni iwanyu kandi ni heza byinshi nasubira kukubona nyuma y'ubu azagira ngo si wewe uzaba warindutse turi abagore bagora uko bazababwira dore ejo ngo tuzababwira hanyuma rero bagorora amabwire icyo nari ngiye kubabwira uyu mwana turamuzi twese abatamuzi ni umwishwa wacu kandi tugira abishwa benshi uyu ni umwishwa mwiza cyane nagira ngo mvuze impundu ntawe uzi kuvuga umwishwa ngo mwavuge cyane tekeye uko turakwakiriye uzuzane abakobwa n'abahungu Imana izakubera umurinzi kandi uzerekane umuco mwiza wubakije ndabizi kuzi cyane ugize neza nshuti yanjye byinshi ubaye umugeni mwiza by'ukuri bitari biga byo gushekerera burya abavukana bazabamenyana si byinshi wambwira kuri uyu mwana tumuzi cyane ariko urambwiye uti ndamukugabiye iyo ni ijambo rinini ugomba kurishimirwa ntawe uzuca umugeni uyu musore ni umusore wanjye ariko umugabo ntazi atanga ngo agabwe ariko nanone turamusangiye uzamutume ni umuhanga ndabona nawe zabukuru zigezemo icyo uzifuza cyose kumutuma uzamutume n'umwana wawe igihe cyose uzifuza kumutuma uzamutume rwose zavuga ko ukora muzisohoka reka nanjye agaragara impande yanjye nsabe kwa byinshi rwose narizi ariko natwe twagabanya amaboko kwa Rugorora natwe tubafitemo ijambo mwongera amashyi menshi niyo twashimye maze rero ijambo rigira andi majambo bivugana bike n'ugushima gushima ni kugira ubwinshi iyo uvuze ngo urashima uba urangije kuvuga ubwira ijambo ryiza rinezeza umutima wanje ubwira ijambo ryiza ryo kunyubakira iyi nzoga ni gushima maze rero umwana yiguterekere hariya ubwira ibintu byinshi uti Rugorora yashimye kandi urakoze kumwubakira urakoze ugihagaze rero urabizi ko twaje kumenya ibanga ry'abari abagabo bera baturusha ubwenge baratubwiye ngo burya amasaha ni amafaranga ntabwo
nimara ngo mbere ngo nabanze ngende ujye kuyapfusha ubusa reka ngo ba musore muri hano baje n'amerezi ibindi hano ugorora rero waje usaba amaboko waje usaba mu maramuko igihe cyo kwarika abageni twaje gusanga cyane cyiza ariko cyaradukenesheje ndashaka bunini bubona inyungu agufashe umutungo umurimo awushaka iyi nzoga rero bunini yerekeje byinshi yerekeje imitwa yerekeje abantu b'umwana harimo inkoko n'inkongoro harimo igisabo n'ijisho yacu harimo amasahani harimo imyenda yo gukuramo n'iyo gukorana harimo imyenda y'ibirori n'ibindi byinshi kandi twaje kare abageze mu bitaro banyuramo nagira ngo icyo usanga kidahari kizaba cyanciye mu maso turavuga hasigaye ushikira amaboko azakugirira akamaro uzabyara abahungu n'abakobwa n'ubushobozi bakagira urakoze ariko uti inzoga bayishikiriza hariya ku bagorora batagira ngo niyo gusangira dore ko uti inzoga isikuye byinshi irote icutuze byose nukuvuze ngo niba hari ikibuze ntacobora kwa byinshi kuko ufite abafite byose turashimye urakoze cyane ndetse mu biganiro y'abasezi twabageraga intambwe kugira ngo natwe tuba abatoza kandi tuzatoze benshi n'abahise aragira ati witetero twasangiye na benshi ntitwacuranye twajyanye na benshi ntitwacuranye ngiye kure y'amaso ariko ndi hafi y'umutima nzabakumbura amasure nabo nibakumbura muzasure nk'ubu nako bazakomoka kuri Nyabahisi na Patrick bazababera urungano iteka iwacu n'iwabo hazaba ibirori bisa n'ibi niba mwakiriye ubwo butumwa bwa Nyabahisi amashyi yacu n'impundu byumvikane ibitwenge byumvikane twumve ko dusangiye igitaramo cy'Nyabahisi urakoze cyane reka duhindukire kwa Rugorora ntaragira icyo mvuga kera iyo twataramaga umuvugabutumwa cyangwa se indirimbo nziza yaciye uwayoboye yajyaga avuga ngo hazwe n'umwuka amasenga nama amashyi y'umwuka w'igitaramo nayo yumvikane n'ubwo ko ariyo mwuka mwiza urakoze cyane Patrick arirahiye imizwiri wabo agasani wabo Emerance ati mu bagabo barenga igihumbi ndakeka ko n'ababayeho igihumbi n'umwe wajyanama ahabwa inkoni n'intebe nanjye numva naraganiriye na data ambwira ko sogokuru yasize avuze babyeyi rero njya kurambagiza nageze ikirenge mu cyanyu mbabwiye ijambo ryiza kuryumva cyane munshigikiye ndaberwa umunsi usa n'uyu nguyu ubaye impamo sinareka kubarata munyakire mwiza umushyire mu ngano umushyire mu bajyanama maze nanjye mpamvu intebe y'agaciro nzakomeze nsangire ijambo n'abakuru amashyi yacu yumvikane maze Patrick urakoze cyane turavuga twihuta kubera impamvu turaza gukomereza ikambere hariya ahahoze umutsima nagiraga ngo ni umutako ariko baje kumbwira ko ari wa wundi wibitseho imbaraga ndetse ukaba wibitseho n'amazi y'ubugingo umujyanama hano umutoza w'impuguke araba Emerance umutoza wawe abe Patrick mushiki wacu hariya dufashe gutegura wambere umushinga wa Gihanga wambere nanone urutabyi bagira imana basaga rya sengesho rigira tuyu mutsima utubere na ya migati ugere kuri bose hanyuma baze kwambere umushinga wa Gihanga ongere uzavure abafashe icyo kikubwira Saga, reka rero
Mukomereze hirya. Mukomereze hirya. Mukomereze hirya no kumenya aho mukoreho. Mukomeze uburyo. Reka babakire rero dusubire hariya. Você mukomeze. Reka yego umwe nafate ifurusheti aho ngaho reka bivuge gutyo. Uyu munsi mubaye mutoya nanone bawita ubwanza ndagira ngo Patrick abanza twakirire Emerance. Yego aha noneho mureke mbabwire amakuru. Iki gitaramo tukirimo turaba njye namwe gusa uti kubera iki twarugurura niba bari kumwe na Patrick. Komeza Patrick ndaza kubyumva. Komeza twakire Emerance. Komeza rwose twakire Emerance. Yego murakoze cyane. Akimukanye wabamugarura uri turiyo mpano bongere nawe twakire Patrick. Nyamuneka amashyi acaze kumvikana reka bawiture. Iyo kabaye gatoya bakita ubwanza bize kumushimisha rwose umugeni agasa munsi. Emerance bigushobokeye wakoresha ukuboko kwa hano kugira ngo aze kwifoto. Urabona ko ugiye kumugaburira akajya mu gikari hirya niba rero hindura gutya. Yego noneho umusangize areba ku ifoto. Yego amashyi yacu yumvikane, amashyi yacu yumvikane. Tubashimire. Reka tubakire imbogo hanyuma mubambere ibyo byatsi. Amati wacu yavunaga imitoza ariko umutoza wavutse ni Emerance. Muhurize hagati mwerekane ifoto ko mugiye gusangira. Muhurize hamwe gutyo. Buri umwe niyisangize rero atera umusaruro wose asiga umuhogo ijyanire hano itaducika. Mwongere mutere inama rwose mucogoze icyatsi zirakama mufatireho. Amashyi yacu impande zose yumvikane tubashimire. Reka dutumire rero ababambariye pane na manene mu njoge pane. Namwe mwambariye nimwegere muze mwihuse turihuta. Muze utere inama mwigire imbere gatoya muve mu ndabo. Yego abo twihute muri iyi foto. Twihute muri iyi foto. Aha reka mbatere amatsiko murebe Emerine na Patrick. Wihindukire murebe Emerine na Patrick. Wemwe muhindukire abafiye n'abagaruzi. Zamura ukomerezeho utambuke tugane hirya protokole tujyane tujye gusangira. Ugende bareba mukurikireho namwe mukurikireho. Murakomereza ukuboko ko hirya.
ubwe bazi muze ku giti cye by'umwihariko yagize ati ndashima Imana yambashishije muri byinshi yari ifitiye ibanga ry'uyu munsi. Ati Imana yambanishije n'abantu impa abantu mu buryo ku giti cyanjye nirebaga ngasanga ndakwiye cyangwa se ntabona inshuti n'izo n'izo kugeza ubu nyine. Atari ko Imana ishobora byose yandemeye umuryango uhereye ku mvukamo ukagera ku wo nashatswemo ukagera ku miryango y'amatorero ukagera ku bavandimwe abaturanyi uhereye kuri pilote. Abo bose baje gusanga ari umuryango kandi ari amaboko yanjye. Niyo mpamvu numva nishimye kandi ngashima Imana. Icya kabiri kandi arashimira komite yateguye buno bukwe. Komite yateguye buno bukwe yarabazi nk'abantu basanzwe yumva ko bakora ibisanzwe, ariko kubera ko imbaraga zabo zagarukiye bafatikanije n'Imana bamwereka ibikomeye bisa n'ibi. Uno munsi akaba yicaye muri ibi bintu bisa gutya abikesha ibitekerezo bya komite ndetse n'imiryango yabashigikiye, ntiyareka kubashimira. Arongera nanone by'umwihariko ashimira perezida wa komite kuko abimugaragarije kenshi mu rugo rwe ahagaze mu kingi gikomeye. Nubwo uno munsi atabashe kuba muri ibi birori ubuhanga zitamuturutseho, ariko ndabizi ko turi live aho yaba afite link ari gukurikirana aya majwi ayumve ko nayo kumushimira. Mama Nyirabahizi azamuye mu Rwanda y'abantu agira ngo Imana yamubashije ubwa mbere ikongera ikamubashije ubwa kabiri, azakomeze abo umwana muri uyu muryango kandi ab'inshuti y'umuryango. Imana izamubera umugisha. Icya gatatu rero arashimira umuryango wiwe avukamo, umuryango wa Rugorora uhereye ku babyeyi be, basaza be, baramukazi be, barumuna be, ba nyirasenge. Ati vuga bukeya aho ijwi rigarukira nkagira ngo hari abo ritagezeho, ariko kandi najya kwisanga ngasanga ni hagati yabo imbere n'inyuma, bigatuma mberwa sinareka kubashimira n'umuryango. Umuryango rero wa Rugorora, umuryango mugufi wa Mama Nyirabahizi, iryo jambo niribashimira by'umwihariko ibyo kumwereka ntacyo yabiganye nabyo. Icyaza kandi zirikana uko azakomeza akaba umwana muri uwo muryango kandi namwe mukomeza bikamubera ababyeyi. Ikindi gikurikiraho arashimira umuryango wa byinshi by'umwihariko, umuryango wa byinshi by'umwihariko yawujemo ari we wenyine, yiyumva ko asanze umugabo bakaba babiri. Ariko uyu munsi mu muryango aragira ati naragutse nanjye aho nireba agasanga inyamaboko yarabaye hafi. Ati ubu ndabarirwa mu muryango ugera mu bantu 10, naruzukuruje narashingiye. N'uno munsi mpagaze mu birori bya Nyirabahizi, undi nawe Patrick uvutse mu rugo araza kugera ku mubare w'abantu 10 bamumokaho, hamwe 11 bamumokaho, hamwe n'umuryango w'abagufi wa byinshi. Sinareka kubashimira kandi basaba umugisha ngo bakomeze bamuke, n'abandi bari inyuma ya Nyirabahizi basaza, n'abandi basa na Patrick, n'abandi basa na Patrick bari mu muryango basaza, n'abandi basa na Nyirabahizi. Mama azakomeza ababere umubyeyi, namwe muzamubere abana. Turakomeje rero tugana ku musozo w'amashimwe. Arashimira abana be bwite bamukomokaho uhereye ku mukuru akageza ku mutoya. Ati turicara mu kirambi kuko natekerezaga amaboko cyangwa ibitekerezo nari mfite ngasanga bimaze gukwira muri bose, kandi baratekereza neza bakubaka bigakomera. Basaba n'Imana rero ikabijyamo rwose ikabikomeza nk'uko abishaka. Ati bana banje ndabizi ko kubashimira arimo kubabwira ibisanzwe, arimo kubereka ibyo musanganwe, atari ijambo ishimwe nibakore ku mutima. Muzakomeze kubera abana nanjye nzababera umubyeyi. Iyo ni ijambo rishimira abana be bamukomokaho.
arashimira rero itorero, arashimira itorero rusange, abapasiteri n'abakirisitu kuri byinshi na korali kuri byinshi mwameretse. Hari benshi babaye urungano rw'abana, hari benshi babaye urungano rwe bwite, hari ababyeyi bamubyaye mu mwuka, hari abo yasanze bamubyaye mu mubiri. Abo bose baciye bugufi bamubera urungano, baca bugufi baricara bajya inama. Buri kimwe cyose cyagiye gukorwa muri uyu muryango, uruhare rw'itorero rwagaragaye cyane. Uyu munsi rero sinareka kubashimira mu ruhame. Arashimira abapasiteri batajya bahwema, batajya bamwibagirwa uko basabira benshi nawe abyiyumvamo, ndetse mu matsinda atandukanye yavuze ati ahari igihe baheraho kugira ngo bibuke n'abandi. Ibyo byose mwakoze ku muryango, mu by'ukuri mama Nyirabahizi na Nyirabahizi ndetse n'ababakomoka n'abakuru be n'abarumuna be bazana ishimwe rikomeye. Ishimwe rindi azarigeza mu giseke amateraniro cyangwa se mu itorero iteraniro. Ndagira ngo agana ku musozo arashimira umuryango wa Rugorora. Umuryango wa Rugorora yavukanye nawo uno munsi, asanzwe avukanye nawo. Aragira ati mu by'ukuri ahari mu bakobwa bakomoka kwa Rugorora nasanze nta wundi mutekereza nkanjye. Ati rero mu mwanya mugenda mutekereza mukabinyereka, mwambereye nk'ay'abana ijye dutekererezaho tutareka tugendera ibidukwiye. Sinareka kubavuga ibintu kuko n'abazi bavukamo, nubwo wenda iminsi myinshi mbaye kwa byinshi, ariko inama zanyu zingeraho, ibitekerezo byanyu bikageraho. Uyu munsi bikaba bigaragarije imbuto zisa n'izi. Patrick Mvutsi wanjye n'undi wamubakirije, ibyo byose asa ariwe mwana wanyu, ntiyareka kubashimira. Ayo mashimwe abagereho uhereye ku mutoya ukageza ku mukuru. Muri rusange rero amashimwe yaciyeho mwese, reka tubasaba amashyi yumvikane, dushimire iryo shimwe rya mama Nyirabahizi. Ayo mashyi ni abiri cyangwa ni atatu cyangwa ni rimwe. Amashyi nyamureka dushimire iryo shimwe. Murakoze cyane. Ako Cyoto yahageze, reka akomerezeho asangiza umuryango amashimwe asigaye. Sawa banki dukomeze n'amashimwe. Turagenda turasaba intego ku mpamvu z'umwanya. Murabizi ko dufite amasaha makeya rwose, rero reka dukomeze n'umusaza Nazero. Murakoze cyane guhereza ijambo. Ijambo rya mbere dushimiye Imana yuko tugejeje kuri uno munsi. Imashimwe sinzi yuko ndabona habaye urusaku cyane, sinzi n'abantu bayavuga. Dushimiye Imana yuko idusoreje umugambi, abana bacuze umugambi. Imana igaragaje kuri uno munsi. Abishimwe yuko yasoreje umugambi cyangwa se igitekerezo mwagize. Ijambo rya kabiri dushimiye abantu batuye na Nairobi, hariya famiye ituye. Turabashimiye kuko bafatanyije nabo mu gitekerezo, bafatana mu nda kugeza uno munsi wa none agajeje ku musozo. Turabashimiye Imana idahuje. Icyongeyeho dushimiye abantu bamaze kugera hano Nairobi, bakiriwe n'itorero bari bahangayishije. Kuri ubwo rero itorero navuze ngo Imana ibahuje. Ijambo rya gatatu tukaba dushimiye famiye ya Rugorora. Twahananye amasezerano, muzukuri nkaba ruzi yuko umwana w'umuntu atekereza byinshi, bapanga byinshi, ariko tuzi ibizatubwira hanyuma. Ariko dushimiye Imana kuko yemeye ikaba itugejeje kuri uno munsi w'amasezerano yacu twahananye, batabaye izindi ngurumi, batabaye wenda ibindi bibuza, wenda mwifuzaga kubabera mu birori baba bataraje. Dushimiye Imana yabikoze, Imana ishimwe. Tukaba dushimiye famiye byinshi, dushimiye famiye byinshi ya hano ituye hano Nairobi.
neza turabashimiye Imana ibahumuje turabashimiye komite mwahagurutse muhaguruka mu kibazo ni icami ariko titwareka kubashimira tubashimiye kuzo mwakoze w'Imana ibahumuje dushimiye famiye yo kwa Adatabukwe aribo bagomba muzukuri bagaragaje kuba hafi y'umwana turajyana na nyirarume abasekuru nubwo bashaje ariko nanone bagenda batanga ibitekerezo muzukuri tukaba tubashimiye tuvuga ngo mugende mubabwire kuko twabashimiye kw'Imana bahumuje kandi muzokomeze n'ubu hari barumuna be bakiri mu rugo gukomeza gutanga impanuro nyinshi tukaba dushimiye abana bacu b'imfura ba mbere aribo bakwe bagiye batanga ibitekerezo kuri barumuna babo batanga impanuro kuri barumuna babo namwe rero nimwe mfura muri uru rugo tukaba tubashimiye muzokomeze gutanga impanuro mu rugo ubundi nimwe bana musigaye muri runo rugo bari rurimo abari barurimo ariko bibaye byiza bavuze ngo twabyaye uwakuze noneho niba bari rurimo babiri murongeye mubaye abagabo batatu n'abagore batatu muzicara hasi kandi ibitekerezo urugo rwubake rero twebwe dutuye kure ariko mu by'ukuri turasizeye kuko muzafatikanya umubyeyi n'abari hano hafi usishi ufite umuryango munini kandi muzafatikanya rero tukaba tubashimiye abana bacu ko dushimiye Imana yabahaye icyo gitekerezo gusa gukomeza abashimiye bene data Zayirwa yagize neza cyane dusanzwe buri gihe tumutura ibibazo kandi mu by'ukuri yari umwana muto ariko akomeza gufatanya n'abasaza dufite aha ngaha ariko nubwo baza bakoresha ariko nanone niwe musore batuma niwe maguru yabo aho batabasha kugera Zayirwa batuma kugira ngo rero mwene data tukaba tuvuze Imana ibahumuje ubutwari bugeze ku tukaba dushimiye famiye yacu ya byinshi iri hanze wisekera hano niyo utaze waje wabona rero mwene data wo uri hano tukaba tuvuze ku rwego zo gushimire abacu bari hariya bakuru bawe barumuna bawe basaza bawe n'abasore uzobabwire ngo twarashimye kuzo mwakoze Imana ibahumuje mu by'ukuri abantu bahuye n'ibibazo kubona ucuze umugambi bateguza ikirori utakigira ikibuga ariko ikibuga gisigaye none n'uwiteka ku mirimo ikora rero tukaba dushimiye bene data uzobabwire ngo mu by'ukuri twarabashimiye ko Imana ibahumuje izo bakora zose Imana ibahumuje ijambo ryongeyeho abashimiye umwana barashimira abahizi n'ababitwaje ubundi turagushimiye kuko utakojeje ababyeyi isoni muri Nairobi warenze ubusore bwawe umwana mwiza uzi impanuro umenya icyo ugomba gukora uretse rero turagushimiye Imana igufashe iguhe kororoka uzabyare kororoka ubundi kandi turagushimiye no kuba batuzaniye umugabo mwiza asohoza
batuzaniye umugabo mwiza muzima ufite ubwenge kuri none n'ibagirana ibitekerezo bigazise noneho nabona ko muzuza muhuza hamwe mugakora nk'imashini bibabarukiye rero tukaba dushimiye umugabo mwiza watuzaniye ijambo riheruka abashimiye mama Nyabahise muzukuri badusize muri kiriya gihugu ariko nanone twacika intege gukomezaho kwihangana muri kino gihugu utagifitemo umurimo utagifitemo inyungu utagifitemo igihugu nshimiye yuko bihanganiye ibibazo ukaba tugeze kuri uno munsi dushimira umwana rero mu gusoza kwacu tukaba tuvuze ngo rugorora murakabyara kabyara dutanze uyu mwana Nyirabahisi n'inyiturano tugwituye kuzo wakoreye byinshi yigeze kuza agusaba nawe umukamisha urabatanga rero sinshobora umusoro yakwituye turashimye cyane turashimye cyane yakwituye Nyirabahisi bamukwituye mu rwego kuba bashyikirana abakobwa bakimenye rero kurangiza kwacu tukaba tuvuze ngo uyu mukamisha ntitwatanga umukamisha nanone ngo agende adafite n'abenyenga gutunga bagomba guhabwa icyo cyobo rero tukaba tuvuze ngo bworora ugende tuguhinga komera amashyi inka usangane numara kuruhuka uzatuma abana bazaze baze mu kiraro baze gushikira iyo bakuru bazavuga ngo zahukabuka zigataha abanyama zose numara kuruhuka zose gushikira tukaba dushimiye abantu bose batwitabye abo twatumiye n'abo tutatumiye bakaba baje kwizihiza ibirori by'abana bacu tukaba tuvuze ngo mwese Imana ibahe umugisha
reka bafite impano hari impano urutatse afite hanyuma hari impano ya nyirasenge n'ababyeyi uyigize hino impano ya nyirasenge n'ababyeyi abandi bamwe mukomeze musubire mu byicaro impano ya nyirasenge n'ababyeyi n'imuyizana nayo hariya bagumyeho kora kuri iyo mpano nawe kora kuri iyo mpano nanone bamuyomba ukunamigire hino haravuga umuntu umwe muri bamuyomba mw'izina ry'ababyara be ba nyirasenge ba nyirakuru mutegura umwe rwose munyemerere umwe n'ibivuga ubwo rero turaza gukurikizaho abadusozereza Imana nishimwe ijambo rya mbere turashima Imana itwaye kugera kuri uyu munsi twaramwifuzaga ariko kuba Imana ibitugejejeho turashima Imana nyir'ibihe yuko tugeze Imana nishimwe ijambo rya kabiri reka banze nshimire abagororwa bose baje bari hano nubwo uyu mwana wacu yaje nyine iwacu kuko n'ubundi nyine tumuzaye ariko turashima abagororwa bose baje kugira ngo tuze guhagararira kuri uyu munsi w'ibirori by'uyu mwana wacu kugira ngo twishimane twebwe twese ndabashimiye cyane Imana ibaheze umugisha ijambo rya kabiri ndashimira uyu mushiki wacu ni ukuri uyu mushiki wacu yabaye itwarikazi cyane yabaye itwarikazi tizari zoroshe kuvuga ngo arere abana mu mwanya umutware wiwe nyine atagihari ariko ndamushimira cyane yifashe neza arera abana mu buzima butari bworoshe ariko turashima Imana yuko Imana yamufashije akaba ageze kuri uyu munsi aho yashingira abana ageze kuri iyi ntambwe ikomeye ndamushimiye Imana igumugisha ubundi ndashimira umwana wacu Nyamahizi sinabona uko navuga uyu mwana yahagaze mu rugo ahagararana na nyina ibitekerezo bya nyina amaboko ya nyina amaguru ya nyina umujyanama muri byose yakoze ibikomeye twaragarurira muri iki gihugu ariko Nyamahizi yakoraga ibintu atigana ugasanga ibitekerezo byiwe ni ibitekerezo bihanitse rero turashima uko tuhagaze mu rugo mama kandi twegeranye uko ukabitwara ikaze ukaba ugeze kuri uyu munsi ukaba umweretse n'ibirori bimeze gutya ukaba muhagararanye natwe twese abagororwa ba Nyakorome turishimye cyane ku byo wakoze Imana yo mu ijuru iguheze umugisha rero dufite impano twafungiye mushiki wacu tukagira n'iyindi twafungiye Nyamahizi rero ntibazizane kugira ngo tuziba ahasigaye tukwifurije ifuhe nk'ababyeyi Imana izaguheze imigisha y'uburyo bwose Imana izabagirire neza ibyo wagiye ukora Imana izabikwiture inshuro nyinshi kandi uzabyare n'akobwa ntimukabure ibyo ibigega bizasendere mu rugo rwanyu Imana izabageze umugisha rero ni muze tubaheze impano murakoze cyane kuri iyi foto reka mutange n'iyo mirobe mama Nyamahizi ahagaze hariya murakoze cyane bamuyomba reka musubire mu cyicaro mama Nyamahizi ahagaze reka dutumire nanone abana biwe ijambo rya mbere turashima yuko tugeze kuri uno munsi ijambo rikurikiyeho turashima yuko twabaye mu bukwe bwa Nyamahizi Imana yo mu ijuru ishimwe cyane twabisengeye kenshi twari tugize igihe kinini dufite amatsiko yazo twari tugize igihe kinini tubikeneye ariko ubu turashima Imana yuko yatugejeje Imana ishimwe cyane ntabwo turi butinde kubera ko umwanya wagiye reka tuvuge amagambo makeya kuri Nyamahizi nitumara gutanga impano
nyine Nyabahizi. Rero Nyabahizi turamushimiye kuri uyu munsi n'iki kirori yaduteguriye. Imana yo mu ijuru n'umugisha. Nyabahizi mu buzima busanzwe Nyabahizi twari tubanye ni nka muramu wacu w'umukobwa, agasura kandi akaba muramu wacu w'umugabo cyangwa se w'umuhungu. Nyabahizi twajaga inama n'ababarira Nyabahizi twajaga inama tukaganira, wumva tuganira na Nyabahizi ukagira ngo ni abagabo babiri babaganira. Mu by'ukuri Nyabahizi ni intwarikazi. Nyabahizi Imana yo mu ijuru n'umugisha. Uhorana turagushimiye nawe, turakwakiriye mu muryango, turakwakiriye hano iwacu. Karibu uzaze dufatikanye, uzaze dukorane, uzabe hafi yacu kandi tuzakorana. Mukecuru n'umubyeyi wacu, kandi ndashimira famiye y'Abanyabyinshi. Ba data bukwe ni abantu bakunda abantu, ni abantu bakunda abakwe babo, ni abantu bakunda abana babo. Turabashimiye cyane byimazeyo, turabashimiye muzumve kandi n'Imana yo mu ijuru n'umugisha. Sawa rero, reka maze baduhe impano. Turashoje tubaduhereza impano ya Nyabahizi. Iriya Nyabahizi n'ijwi ifite, reka tuyimugezeho nitumara dutange n'umukecuru murakoze. Sawa, muze gutanga impano mutavuze. Barimo kuza, reka dusabe abadamu b'Abanyabyinshi n'abakobwa babo nabo nibegere batanga impano. Hanyuma haraza gukurikizaho Abanyamihunda babe hafi nabo gutanga impano, ntawuri buvuge dusoza igice cyacu. Sawa, egera Foto di Cristiano. Sawa, murakoze cyane. Reka dusaba abakobwa batavuze. Famiye Michel nibaze impano yabo. Sawa, murakoze cyane. Suri muze cyane. Sawa, murakoze cyane. Nimwegere namwe mutange impano. Sawa, fotogarafe n'abarangije bashobora gusubira mu myanya yabo. Abanyamihunda bibatanga impano yabo. Sawa, murakoze cyane. Famiye Mihunda sawa, musoza. Abandi mukomeze muze cyangwa se abahageze barabasabye. Reka rero dutangire ishimwe, wenda benshi basubira no mu byicaro, amashyi bagasigarana bakeya. Turamushimiye abatanze gutandukanye.
tunawashukuru sana tena sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa moyo kama huu. Mungu awabariki. Shimira umuryango wanje, abana banje n'umugore bakoze ibishoboka kugira ngo ubukwe buteguze. Muzi ukuri uri hanze n'abari hano, Imana yamuje ibahugisha. Kubw'ibyo reka dushimire abanyafurika b'amarira yacu, ntacyo tujya tubona nabo. Turavuze ngo Imana yo mu ijuru ibahugisha ku byo bakoze. Rero turaza dushimye abantu bose bitabiriye umuhana wa Rongai n'abandi bose bitabiriye abishwa abakwe n'abandi bose babiyo bari baje babonye. Imana yo mu ijuru ibahugisha ku byo bakoze. Amen.
reka dutange impano tuyigeze kuri Mama Patrick abafite impano bakobwa b'abapfizi nimwitange
mukomeze gutanga impano, mukomeze twakire ingoma. Murakoze cyane. Abakobwa b'abagorora baratumira abanyabahizi. Abanyabahizi bino benyine hano. Murakoze tambuka. Abakobwa b'abagorora baraguha ikaze bakakugezaho impano witangire hariya uhagarare hariya. Abo ni bakuru ba mama Nyabahizi n'abarumuna be baguye kukamurisha kugaragara mu mafoto n'eburyo. Murebe amafoto twihute hariya amashusho. Ya Mr. Justin atapanda zawadi yake kwa Patrick na mwingine yote mwenye kwa zawadi yako karibu kwa Bwana. Njoo upande, njoo mkapande zawadi zenu. Yego, mchunge kwanza apande zawadi yake kwa picha, kisha na nyinyi mtaingia ndani ya picha yenu. Murakoze cyane. Tuendelee. Yes, asante. Nimesema leo tunatumia tutalika Restoration Church kama ni Restoration Church. Eglise ina zawadi aba barasitanga hanyuma Restoration nayo upande zawadi kando na kando kupigwa picha na kwa jina la Patrick na Nyabahizi. Musome pamoja ni wote. Moja ni mafoto ni foto tuilute harima na waza kwa kwa jina la dada pamoja na Patrick. Anashukuru sana kwa kuona tunasio kutambia sherehe hii kwa pamoja, na naelewa kwamba kunyumba watoto wa mama wa baba mjua kama hii sherehe imekuwa naye ni mtoto wenu pia ataendelea kuwatii na kuheshimu. Tukisimama kuna zawadi yenu. Protokoli ni tufashe ya keke, mzani ya keke yako. Yego. Ya tutapokea zawadi hii kwa kutokea kwa mikono ya Nyabahizi na wenzie. Niko kuambia kama ni shukrani tena. Na ndani ya zawadi hiyo najua kama nyinyi wote watatu mtakuja eneo kwa mpango mpangilio wa mtachangia. Asante. Mungu awabariki. Restoration yasha. Restoration yasha. Ni hii. Restoration yasha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikiuliza kama kuna mama yote wa Restoration, tafadhali msongee mahali hapa. Wamama wote wa Restoration. So nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu na kusema ni asante kwa Mungu kwa sababu siku ya leo wamama wa Restoration tumeongezeka. So tunashukuru Mungu sana. Karibu sana Restoration na Mungu akubariki sana. Ukiingia ukikuja tutakuelezea vile wamama wanafanya hapa Restore. So wakati mtauliza wamama ni mmoja wetu na wamama wako na zawadi about tuliweza kuleta kama wamama wa Restoration. Tulikuwa hapa na wengi wamekimbia nyumbani, so nitawakilisha wamama wako na zawadi mama hadi hapa. Najua kwamba Mungu atawabariki sana. Karibu sana. Asante brother. Karibu kutuletea wasista mahali hapa na karibu katika
management ya kina mama. Asante tena, upigwe picha ukishika kwa zawadi hiyo. Asante. Tuendelee kwanza mama. Umugaro. Kuna zawadi pia ya watoto wakikushukuru na wazazi wakikwambia kama waendeleshe kuwa waendeleshe maboma yao. Murakoze cyane. Nizere ko nta wundi ufite impano, reka dutumire Zena niba akiri hano ataragenda. Zena wino ari hano baza bahagarariye hano. Ishe yeguyashe. Mu magambo magufi rero, Zena mu ruhande rwo kwa Byinshi ni umukobwa w'intangarugero ufite benshi bamugwa mu ndege kandi atoza umuco mwiza nabo bakamushyigikira. Abisegereza we barumuna be ba nyirasenge ibyiciro byose bitandukanye. Zena yatubereye imigisha, yashatse aho ashatse ariko nanone aranga ibikorwa nyamukuru akomeza kubikora kwa Byinshi. Rero hano hari ibarwa uri buze gusoma wenyine uri ahantu uherereye, ibanga usangamo niri gusetsa abari hirya yawe bumva turagara ugaragaza ibyishimo by'umuryango. Reka Zayirwa atari intambwe y'ikugezeho aka gafoto kaze no kugushimira tubivuze mu izina. Wabaye mu bikorwa byinshi, wacunze imitsima myinshi, wagaburiye benshi. N'iri joro ndabizi ko wabaye inkera kugira ngo ugere kuri iki gikorwa. Urakoze cyane. Reka rero dushimire ababyeyi, uzane kadushimire ababyeyi, dutumire mama Nyabazi na mugenzi we bari kumwe muze ugeze hano kubayitanga. Ijambo ni rimwe ribashimira ku nshingano zanyu, tukababwira ngo uyu munsi mukore udusabire imigisha amasanga azamuka ibigega bizahurirwe ruhongore zacu z'uruhiriri umutsima musangiza batabasha kugera muri ibi birori. Murakoze cyane. Murakoze. Turatumira nanone ababyeyi ba Patrick muze mutwakiriye uyu mutsima. Patrick aragira ati ni myinshi nariye, ni myinshi mwagaburiye, ariko uyu mutsima ukubiye mu mashimwe mu gihe gisa n'iki mu byiza mwadusangije na benshi, sinareka kubarata no kubagezaho iri banga kugira ngo muze gusanga batabasha kugera hano, kandi mudushimire benshi bazabasura babasanga injyana y'iki gitaramo. Hari abapasiteri rero turatumira nanone Joseph Mutangana, Pastor Joseph yego natera intambwe yegera Patrick na Nyabazi. Baragira ati uyu munsi uri mu biganza byacu, wongereze guhesha umugisha kuko hari benshi umugisha. Urugo rwacu ruzahoremo ibigega bisa n'ibi. Iryo jambo ni kuvuga n'iryawe kugira ngo baguke. Urugo rwacu ruzajyamo ibigega bisa n'ibi, uzasangize benshi n'abagukomokaho. Twifotoze rero twakire n'impano. Bitsima bari myinshi Nyabazi yariye n'uwari umuyobozi, ariko kandi akubiye vume akwitura. Ndabona hari abandi bari baje kumufasha mu kwifotoza. Ukore kuri iyo mpano unamutwaze rero bigeze ndabona. Murakoze cyane. Reka dutumire rero pale na marene. Marene mnasawadiye mnasani ya karibu wazurike watambi manuel. Kwanza mpayene zawadi yenu ndio watampe zawadi ambayo wamewaandalia. Kando na kando sawa kabisa. Murakoze cyane. Reka tunamuke tubone
picha. Amashati yumvikana nyamuneka abo dusigaye muri iki gitaramo kumvikanisha gace. Murakoze cyane. Endelea na kuwasalia. Sasa tuendelee kupokea zawadi ambayo wametuandalia. Hiyo zawadi ni shukrani kwa mengi mliowatendea Patrick na Ezie. Kwa leo hawawezi kuachia kwa bila kuwashukuru. Murakoze cyane. Ndise audi tugomanwe ijambo impano sinzi murakoze cyane, reka twicare kugira dusoze igitaramo cyacu. Reka mbasabe abo dusigaranye mu cyicaro duhuza ibiganza n'uko turi kumwe amashyi yacu yumvikane. Murakoze cyane. Umubyeyi byinshi rero wongereye utambe ukurikirana umuhigo wawe. basanze bakera bajya bavuga ngo icyicaro cyiza ngo kivugwamo n'umwana uzi ubwenge. Ubu ngubu ndabizi ko umunsi ucyuye ikintu uza kundeberera rero. Ubu ngubu inzego ziratuga amarembo kandi buriya tubigora, ariko tugomba gusubiza ubutumwa bwa mutarimo n'umugayo. Ndabizi ko tugitarama tukavuga ni byinshi kandi haracyari ibitaramo by'ibisambo by'ababyeyi n'abasaza baza gutarama bavuga amazina y'inka, ariko nanone hari intumwa za kundeberera bazagaze ubutumwa bwa benshi mukuru zo kuvuga twagakoze hanyuma badufite ubutumwa n'igitaramo cy'abantu. Murakoze cyane. Abakobwa umuntu ukiriya rero kenshi ugize uti urashaka kujya gushitsa ubutumwa, ariko ushobora gushitsa ugaruke tugomba gutarama. Ndagusigaho umutarama. Basigaho umutarama. Gutaha ni intore umusaza nyamwene muri Korea yavuze. Turashimye umwanya munini twabanye kandi mwiza. Turashima kubwabire nziza, turashima amagambo meza, nanone byinshi ibibazo by'umubwiro makuru z'imbuto kugarira amagambo gusa mwicaye bari mubwira amakuru maze gufungura inzoga musangize musangire, ariko kandi ubutumwa butarera n'umushinga. Hari ikiganiro cyiza kandi byose birahari. Abashoboye baza kubwira abafashe ubutumwa bweze, ariko abenshi basigaye tugumane icyo twifuza. Murakoze, Imana ibagirire neza. Komeza umugabanye imizigo mani. Nyamuneka twongere ibiganza bose amashyi yumvikane n'uko bicaye kandi twabishuje. Ntawe uherekeza uwicaye rero, reka duhaguruke. Mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, tunaliamini jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu ambao unabadilisha majira. Wakati tulipoanza harusi hii, tumekusihi pamoja nasi, tumefika mkono wa harusi hii. Tunamkabidhi safari yetu wale ambao wataenda mbali na karibu, waongozwe na wewe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pare, usome tuende.